Yesi bakunzi baraza tibishoreka twongeye tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza cyane. Tugarutse amakuru y'igitondo, amakuru akomeye cyane n'amakuru n'ubundi akomeje kugenda avugwa ari murasaza bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko bwana Ecorovis, waramutse neza. Waramutse neza bwana Razo. Amakuru ki uramukanye muri iki gitondo? Ese ibyaraye biba wabibonye ko indege ya FARDC imasisi yariri kurasa mu biro bya 23? Ariko icyo twavuga nuko hari inkuru nziza n'ubundi ikomeje kugenda yumvikana hanyuma yuko iriya ndege n'ubundi imaze kuba yarasa ku biro bya 23. Ntago yagize abikomeretsa cyane, ahubwo nuko bikomeje kugenda bivugwa ko ahubwo hari abasirikare bagera kuri batatu aba FARDC biyunze ku mutwe 23. Ibyo byose turaza kuba twarebera hamwe ukuri kubirimo. Wowe wakomeza n'umuntu utubwira n'amakuru udufitiye. Sibyo gusa turibuze kubagezaho, turaza kubabwira ko bombori mu ishyaka rya UPDS, iri ni ishyaka riri ku butegetsi rya Felix Antoine Tshisekedi, abatavuga harimo abatangiye kutavuga rumwe nawe bavuga ko nabo batemeranywa n'ibyavuye mu matora. Nk'umunyamabanga waryo uwo bita Auguste Kibuya Chiromba atarimo aremeranya cyangwa atumvikana n'uyu muperezida. Turaza kwikoza kurya imbibi iz'u Rwanda, abaturanyi bacu b'Abarundi nabo bakomeje kugenda basamura umwuka utari mwiza cyangwa se wihangana, aho bamanuye ibitwaro n'abasirikare benshi ku mupaka w'u Rwanda, aho ni mu burengerazuba bw'u Burundi mu ntara ya Cibitoke. Ibintu bikomeje kugenda bizamba ku mpande zombi nyuma y'uko Perezida Evariste Ndayishimiye w'igihugu cy'u Burundi n'ubundi amaze kuba yafunga imipaka ihuza u Rwanda ndetse n'igihugu cye. Ariko abaturage baje kutabireba neza bwana Corovisi, kuko bashaka n'ubundi ko imipaka yongera gufungurwa bakabona ibyo kurya, inzara ibamereye nabi. Ubwo urumva abaturage bo rwose ntago bumvikana na leta y'u Burundi, ariko leta y'u Burundi ikomeje guhagarara ku cyifuzo cyayo cyangwa ku cyemezo cyayo, kugira ngo abaturage batecishamo ijisho kabone yewe nubwo babona ko ibyo bakoze ari amakosa, ariko ntago bagomba kuvuguruzwa n'abaturage. Kandi turaza no kongera gusubira aho ngaho muri Kongo, atubabwire ko uwitwa Joseph Kabila nawe kandi yari yatumiwe mu muhango w'irahira rya Felix Tshisekedi, akaba yabyamaganiye kure avuga ko atazahakandagiza ikirenge. Turaza kugaruka n'ubundi ku makuru akomeye cyane akomeje kugenda avugwa n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye, ko ku munsi w'ejo bw'indege ya kiriya gisirikare cya Congo FARDC yageragezaga n'ubundi kurasa mu biro bya 23, ari ibisasu ngo bitageraga ku butaka bigendanye n'uko umutwe 23 ufite ubwirinzi bwo mu kirere, buriya bakunda kwita air defense system n'ubundi, bishoboka ko ari bwo yakoreshaga. Ariko si ibyo gusa, turaza kugaruka no ku makuru akomeye cyane y'uko umutwe wa wazal wasizemo ubuzima ari benshi cyane, ndetse na FARDC turaza kubabwira imibare ku ruhande ku mpande zombi. Turaza kubabwira abasize ubuzima mu gitero n'ubundi umutwe wa 23 wari wagabweho ku munsi w'ejo, ariko ntago ku mutwe wa 23 n'ubundi harimo benshi bapfuye, ahubwo byose n'ubundi turaza kuba twabigarukaho bwana Corvis, turakomeza n'ubundi tubirebera hamwe. Ubwo rero reka twemeze tubabwire ngo mukande subscribe aho muri hirya no hino, tunabasuhuza tubabwira ngo igitondo kiza kubari mu gitondo, ndetse n'umugoroba mwiza kubageze mu masaha ya nimugoroba. Tubabwire ngo mukurikirane aya makuru yacu, ntago muri buze gucikwa n'amakuru namwe na gatoya, dore ko ibizindutse bivugwa ari twe tuba tubibagezaho bwa mbere bwana Razo. Ndagira ngo rero tutizimbye mu magambo n'ubundi dutangire kuri iyi ngingo ijyanye n'iki gitero cya FARDC yaba yaragabye ku mutwe wa 23. Nubwo bitaratangazwa ko nta muntu cyahitanye, ariko ihuriro Alliance Fleuve Congo ryakomeje rigenda ryamaganira kure ibi bitero, bivuga ko biri kwibasira abaturage, dore ko hari n'amafoto yagiye afatwa, hari inzu nyinshi cyane zagiye zisenywa n'ibibombe barashe. Bwana Kurovisi, nagaraye makuru gusa kuko kugeza kuri ubu imibare yamaze kuba yatangazwa ko hari kiriya gitero indege ya FARDC yagabye mu biro bya 23 cyashyize n'ubundi gihitanye aho mu mutwe w'abazalendo benshi cyane, kuko babarashe baze ngo ni 23 FARDC urabizi ubutsi bwayo. Icyo yahise ikora rero ni iki? Yarashe abasirikare bagera mu 15 ba wazalendo, ndetse binavuga ko hari abasirikare bagera kuri 2 b'igisirikare
gisirikare cy'u Burundi babikomerekemo gusa rero si ibyo gusa inzu z'abaturage zarangiritse ku buryo bukomeye cyane burangiye mba nekereza ati ese buri abutegetsi bwa Tshisekedi bwo abudategereza no ku baturage reba inzu z'abaturage kuno zabaye wavuga ko abaturage bakunda leta ubundi mu buhe buryo cyangwa bakunda igisirikare cya FARDC niyo mpamvu uzabona n'abagerageje kukijyamo nk'abo bawazarendo ubona bagiyemo basa nabo babahata dore ko badakunda kujya mu gisirikare nk'uko hano mu Rwanda bimeze aho urubyiruko rwinshi ruba rumaranira kwinjira mu gisirikare ariko muri Congo biratandukanye bitewe n'uko igisirikare cyabo nta ndangagaciro kigira ibi byose rero bikaba bigenda byamaganwa n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bavuga ko ibintu Congo ikora bidakwiriye ibyo gupfa guhura si bisasa ubuhumyi ikabirasa mu baturage bayo akaba ari bo baba victime cyangwa sinzira karengane z'ibyo ngibyo n'ubundi turabona ko ibintu muri Congo bikomeje kugenda bifata indi ntera hari akaruba noneho ibintu biri kubabira byo biteye ubwoba kugeza muri iki gitondo hari amakuru avuga ko hari abasirikare bakuru bo muri SADC bataratangazwa amazina ariko bashobora kuba bahasize ubuzima nyuma yo kugerageza n'ubundi kugaba nabo igitero ku birindiro bya 23 ariko igitangaje ntabwo apfa kwamenya hari abari kuba bambaye nka FARDC abandi bakambara n'ubundi nka SADC ibi ngibi bisobanuye iki buri ara Ibi ngibi ni ukugira ngo abaturage bo muri South Africa bataza kubona ko abana babo bari gushirira mu gihugu cya Congo nibapfa babone ko ari abo muri FARDC bataza kugira ngo n'abasirikare babo bari kugwa mu gihugu cya Congo kandi byari byaramaganiwe kure n'ubundi bashaka babyemera ubwana ku rovisi ibi ntabwo biruze kurara muri Congo kuko wabonye ko aya matora tugaruka kwirahirana rya Tshisekedi tugaruka turigaruka ngo turebere hamwe ibigiye kuba urabona ko umutwe 23 uzindukiye mu nkuru ziza n'ubundi bivugwa ko umaze kwakira abasirikare bagera kuri 3 ubwo mu masaha ari imbere turaza kubona itangazo rya majoro y'ingoma amaze kubyemeza abona abasirikare baturutse muri FARDC kandi bivugwa ko ari abasirikare bakomeye cyane n'ubwo nta makuru arambuye aramara kuba yasohoka mu kanya gato n'uburane tugaruka mu kiganiro turaza kuba twatohoje bwana Kuruvisi ubundi tubagezeho ibi byo wenda by'abasirikare bazaguma baniyongere ari benshi cyane kuri mu Ventura adore ko nabo mu ishyaka ryewe bwite rya UPDS bakomeje kugenda baterana amagambo batumvikana kubijyanye n'irahira ry'uyu mu president bavuga ko yibye amatora nimba abo mu ishyaka rye nabo batari kumwemera urumva biribuze kugenda bite ko ahubwo bose bari bumushireho ahubwo intambara ishobora kuza gufata indi ntera bigendanye n'uko umutwe 23 barawurakaje ku buryo bukomeye cyane kubicira uriya Colonel Castro ndetse bakanakomeretsa cyane bikabije uriya Colonel Bahati ni ibintu bikomeye cyane bigaragaza ko n'ubundi umutwe 23 ubwihorezi ufite cyangwa se umujinyi ufite kugeza kuri aya masaha noneho bakoje agati mu ntozi ku munsi w'ejo bayigabaho ibitero n'ubundi ariko nawe byakomerekeje umutwe 23 n'aho byishe ariko biri kuvuga ko hari aho byakomerekeje n'ubwo nta makuru aratangaza ariko nta aratangazwa ariko abo abapfuye bo ntago ntabo kuko byakabaye byatangajwe ariko iki cyagaragaye ahubwo n'abaturage bakomeje kugenda babikomerekeramo ndetse n'inzu z'abaturage uko nako ziri gusamborwa amafoto ku munsi w'ejo abantu bigiye babona barayabonye cyane biriwe bayabona abona ko umutwe 23 n'ubundi wo nta uri kugabwa ibitero na FARDC ariko FARDC ubutsi bwayo yagabaga mu baturage ikarasa amazu ikarasa iki kandi abaturage babona ko n'ubundi ari FARDC ntago umutwe 23 ugira indege nyine buriya wenda bwana razo urabona ura FARDC yashatse gutungura M23 iri mu kiriyo cya Castro kugira ngo yongere hiti bamishaye bisasu ariko nyine nimba yarateye karagatero ibitunguranye ikagibona yishemo umwe yari ziko iri bugaruke none ikabamara ariko isanga barayiteguye cyane babasha kuyitoroka cyangwa gutoroka bira bitero ariko irasa abaturage bayo ariyo mpamvu tubona ko umuyobozi cyangwa se uyu Tshisekedi uburambe bwe cyangwa se kuba yamara iminsi ku buyobozi bizagorana cyane ibintu bikomeje kugenda bifata indi ntera ariko twihute cyane n'ubundi tugeze amakuru n'ubundi akomeje kugenda avugwa mu gihugu cy'u Burundi wabonye ko Burundi bukomeje kugenda bushaka intambara ariko n'ubundi tuzaza kwita tugaruka mu kanya gato ku mutwe 23 banze tugezeho n'ayo makuru n'ubundi ukuntu Burundi urabona Burundi budashaka intambara ikomeye cyane ku gihugu cy'u Rwanda se buriya ntago haba harimo ubufatanye bwe na Tshisekedi
Kedi bigendanye nuko acise Kedi ku itariki ya 18 ubwo arakinsha sa yavuze ko agomba n'umundi kuzarasa mu gihe cy'u Rwanda mu gihe umutwe wa 23 wongiye kugira gace na kamwe wigarurira anone n'umundi wakomeje kugenda twigarura duce tugiye dutandukanye ndetse unafata n'utundi twinshi cyane kugeza kuri ubu ngubu urabona ibi bintu biri kushyira bishyira iki nkuko nari nabikubwiye rero kuri iyi nkuru y'u Burundi batangaje ko u Burundi bwamanukanye intwaro zabo zose bwazikozeho bukazijyana kuzidepara hafi n'umupaka w'u Rwanda aho ni munara ya Cibitoki aho abaturage baho bahaturiye ngo bafite ubwoba bwinshi cyane bw'uko hashobora kuba hagiye kuba intambara ariko barimo barabihakana bavuga ko nta kibazo ngo abasirikare buzuye hirya no hino mu mirima y'umuceri niko turi kugenda tubibona ku kinyamakuru bwiza.com ubwo urumva u Burundi nabwo kumanura abasirikare benshi cyane ku mupaka w'u Rwanda barimo barashaka nk'imbarutso kugira ngo barebe ko u Rwanda wenda rwagira icyo rukora kugira ngo barwane ariko urabizi ko u Rwanda ntago tujya dupfa gushotorana n'ubundi wabibonye ko uri yacise Kedi niba Everest ndashimye arabibonye yabonye ko cise Kedi na no baracyarunda abasirikare be ku mupaka umuhuza n'u Rwanda ariko nta kintu biratanga arakomeza kubarunda ku mupaka w'u Rwanda na n'igihugu cye cya Kongo ariko nawe ntacyo byatanze none uyu nguyu we uyu Everest ndashimye nubwo ariko biragaragara ko umuntu bari gukorana cyane ubundi ari Perezida Tshisekedi kandi Tshisekedi n'ubundi birabiza umugambi afitiye igihugu cy'u Rwanda nuko ngagomba kukirasaho ibyo ngibyo nuko bigaragara ko asa nk'uwivugiraga kuko igihe yabivugiye gazeta tere igihugu cy'u Rwanda akakirasira yibereye igoma akarasa mu mujyi wa Kigali yakaba yarabikoze kuko yabivuze kera cyane ariko kugeza kuri ngubu ubona ko nta kintu arakora cyangwa se ngabishyire mu bikorwa ariko none ntago twabyirenga ntago twakirengagiza ko ari umukuru w'igihugu kandi ari umugaba mukuru w'ingabo za Congo FARDC afite ubushobozi bwa ariko bwose bwo kuba yateranisha inama ikomeye cyane ihuriyemo abajenerali bakuru muri FARDC ndetse nahuriyemo n'imitwe yose ishinga amategeko y'abadepute y'abasenateri bose kugira ngo bemeze n'ubundi itegeko ryo kuba bamwemerera kurasa ku gihugu cy'u Rwanda niwe muntu n'ubundi ubufite n'ubundi mandate ndi cyangwa se ijambo rya nyuma n'ubundi umukuru w'igihugu urabizi ko abafite buri kimwe kuvuga ngo barase ku kindi gihugu yabikora nubwo yatsindwa ariko byo bintu aramutse atsinzwe byafatwa n'ubundi nk'ubugwari icyo gihe banamweguza bikomeye cyane kuko yabashoto abandi barabyanze wabonye ko abantu benshi hari muri Congo yaba depute ndetse n'abandi bajya batandukanye no mu ishyaka rye wari umaze kubisobanura abagukomeza kugenda banamurwanya n'ubwo bashaka ko ibyo bintu bikorwa kuko barabizi ko bisa nko kwiyahura buriya kujya mu ntambara ukajya mu ntambara noneho zigera kuri ebyiri ukarwana n'umutwe wa 23 ukarwanira imitwe yose isanzwe ikora mu gihugu cya Congo n'ubundi nayo iri gukomeza kwica abaturage ukavuga ati no kugerekaho kurwana n'igisirikare cy'umwuga RDF cyangwa se ukarwana n'igihugu cy'u Rwanda izo ni intambara zigera kuri ebyiri rero kugira ngo uzazitsinde sinzi ko waba ufite ibitwaro sinzi uko abasirikare baba bafite imyitozo myiza nawe abayikinira rwose dore ko niyo bagerageje gusa naho bashotora u Rwanda bakarenga imipaka u Rwanda nta mikino tugira duhita tubafata ugerageje kurwanya inzego z'umutekano mwarabibonye ibyamubayeho yahise yitaba imana ariko u Rwanda rwo ntago rujya ruba offensive ngo rujye kwataka ahubwo rwo rutegereza urwiyenjeho niyo mpamvu Congo ibyo yakora byose yirinde kuko byo byonyine ibanze yangane n'umutwe wa M23 na ibyo kujya kwishyiraho guhangana n'igisirikare cy'u Rwanda byayikomerana cyane uyu muyobozi yari kwishyira mu maso abira rega bigenaye nuko n'undi bari mu yindi mirwano kandi nayo yarabananiye bafateje n'ingabo za Sadiki bagafatanya n'ingabo z'u Burundi nubwo izi ngabo z'u Burundi ziri kurunda abasirikare babo ku mipaka ihuza u Rwanda ndetse n'igihugu cyabo cy'u Burundi biragaragara ko n'ubundi ntacyo bari buze kuba bakora kuko na ubwabo barabizi ubwabo bafatanya na FARDC bagafatanya na SADC ariko byo n'umutwe wa 23 ukabikubitira ari umutwe ngabe baze none barashaka guhangana n'igisirikare cy'umwuga byo ngibyo bisobanuye iki urabona ko rwose u Burundi muzi nsoma amakuru yuko ngo basa naho bari kujijisha abaturage ngo kugira bagumeze babangishe u Rwanda bavuga ko baje kurinda ibitero byaturuka mu Rwanda ngo bitewe n'uriya mutwe wa Red Tabara ariko abaturage
baturage ntago babikozwa barimo baravuga ko ngo bafite impungenge ukira aho ngaho nubundi umutware dutabara byamaze gusobanuka ko nubundi utabarizwa mu gihugu cy'u Rwanda ndetse hari n'umudepute ara muri Congo na ministeri wabitangaje avuga ko umutware dutabara uba mu gihugu cya Kongo ntagwa mu gihugu cy'u Rwanda ibyo rero byo kuvuga ngo baraturukaye ngo baraturuka ngo bavuye ngo barafungo baragota imipaka ngo kugira ngo redi tabare tabatera n'ese redi tabare mu gihugu cy'u Rwanda nyine hano ikinyamakuru gikomeza kigenda cyandika ko barimo barashijisha cyari nk'agakingirizo bari gukinga abaturage mu maso kugira ngo bareke gutekereza ku kibazo kibugarije cy'inzara kuko ubuyobozi bwa kiburi igisubizo ahubwo bagahitamo gushaka utuntu bagenda babahugenzamo ariko abaturage bakomeza bagenda bagaragaza impungenge z'uko ngo hari abantu bitwaje intwaro babibaga mu mirima yabo bakabatera no mu mago none bari kwibaza n'aba basirikare bamanutse n'intwaro hano ngo bigamije iki ntago baratanga ibisobanuro bihagije abaturage nabo ubwabo ntago bumva imanurwa ry'aba basirikare n'intwaro ku mupaka Nubundi ibi ngibi biragaragara ko nubundi igihugu cy'u Burundi byakomeje kugenda bigaragara habayemo avuze ko habayemo ikibazo gitoya mu byumweru bibiri ahita afunga imipaka uri ya Everest ndayishimiye kandi urebye neza igihugu cya Congo bimaze iminsi gishinze u Rwanda ko ngo gitera umutwe 23 bidafite aho bishingiye ariko bo ntabwo bahise bafunga imipaka ariko urabona ko nyine u Burundi bwo bwashatse kwigira ndigabo kugira ngo bugaragaze ko ngo aribwo bwari butugize dore ko ngo bavugaga ko ngo tujya kuzana imikeke ndetse n'indagara ariko ibi ngibi nagari bya biryo umuntu yaburangagira ikibazo ugereranyije n'ibyo bo bakuraga mu Rwanda dore ko ari abarundi bamwe bari mu Rwanda mu minsi mikuru bagiye batubwira ko ngo mu Burundi hugarijwe ikibazo cy'inzara cyane ari abatubwiye ko ngo ushobora kuzenguruka igihugu cyose ukabura ibiri jana by'isukari ubwo urumva ko mu Burundi ikibazo cy'inzara kirakomeye cyane barimo barajijisha abaturage kugira ngo bareke babaza ibibazo byinshi cyangwa se kuba kubufasha ahubwo bagumize batekereza iby'intambara gusa ariko njye sinumva ukuntu umuntu afunga imipaka gutyo gusa njye ku ruhande rwanjye sinzi niba ariko nawe ubyumva mbamuna gufunga imipaka buri harimo ubwenge buke kuko abaturage baba bagomba kubihomberamo ku buryo bukomeye cyane bara ntago nandi mpamvu n'ubundi cisekedi adafunga imipaka kuko niba yarakomeje kugenda avuga nawe igihugu cy'u Rwanda akaba atarafunga imipaka n'ukazi inyungu bose bafite ibyo cisekedi we nago yafunga imipaka harawo yashyizemo akantu k'ubwenge kuko imodoka nyinshi cyangwa se amakamyo menshi ava za Dar es Salaam aca mu gihugu cy'u Rwanda ubwo urumva rero aramutse afunze imipaka yaba asa naho akumiriye ibishoramari bikasa naho byashyira igihugu cye mu gihombo gikabije ariko si ibyo gusa n'ubundi biragaragara ko n'ubundi Rubavu hano mu gihugu cy'u Rwanda niyo igaburo mu gihugu Goma urabizi ko imihanda ya sake Goma yamaze kuba yafungwa imihanda n'ubundi mushaki yamaze gufatwa n'umutwe wa 23 urumva FARDC ntabwo kugya gukura ibiryo kandi bara mushaki ndetse na Rubavu nizo zifite uruhare runini kugabura umujyi wa Goma kandi umujyi wa Goma nuhinga ubwo urumva nyine uyu mu president wa Burundi Evariste yakabaye nawe yigira kuri Congo dore ko numwe kuri hagati y'u Rwanda na Congo urenze n'uri hagati y'u Rwanda n'u Burundi ibintu byo kwitura gufunga imipaka ntago nawe ni cyemezo cyahubukiwe bagombye gutekerezaho kabiri bagafungura imipaka bakareka kwicisha bene gihugu inzara Abgana Krovisi reka duhinira hangaha ndabona no munda masaha yatugendanya no muri studio amasaha akomeje n'undi kugenda yongera ariko mu kanya gato turaza kubagarukira kuri update zikomeye cyane turi banda no mundi ku mutwe 23 uri gutegura ibitero bikomeye cyane kuri uyu munsi kwa gatatu byose turaza kuba twaye kubwira imirwano n'undi ikomeje kugenda ibera ni muri Karoba ibintu bikomeje kugenda bifata indi ntera mu kanya gato n'uri turaza kugarukana n'andi makuru agezweho gatanu ko kandi bwana Krovisi reka dushimire abadukurikiye ubundi tuve muri studio reka tubashimire cyane tubabwira ngo amahoro y'Imana abane namwe Astravista mugira umunsi mwiza